Imana nishimwe, ndabaramukije aho muri hatandukanye. Uyu ni umunsi mwiza kandi Imana iduhaye, turi kuwa gatanu, Yesu ahabwa icyubahiro. Hanyuma umunsi wo kuwa gatanu turashimira Imana iduhaye umwanya nk'uyu mwiza, ni tariki 29 z'ukwezi kwa 11 2024, Yesu ahabwa icyubahiro. Hanyuma uyu munsi rero turi ku munsi wacu wa 254 wa Commanding Your Day, rero Imana ishimwe. Reka uyu munsi dusome muri Zaburi, turasoma muri Zaburi, hanyuma turasoma umurongo waho wa 5 n'uwa 6, reka ariho dusoma. Biravuga ngo ubajyana nk'isuri bameze nk'ibitotsi, bukeye bameze nk'ibyatsi bimera. Hanyuma ni Zaburi 90 umurongo wa 5 n'uwa 6 niyo turi gusoma. 6 ukavuga ngo mu gitondo birera bigakura, mu gitondo birera bigakura, nimugoroba bigacibwa bikuma. Amen, haleluya. Ngaya amagambo tugomba gusengeraho muri kino gitondo. Rero Imana itugirire neza. Bibiliya yambwiye ngo duhere ku murongo wa 4, havuze ngo kuko imyaka 1000 mu maso yawe imeze nk'umunsi umwe, akavuga ngo kandi uwo munsi umwe ni uw'ejo hashize. Hanyuma Bibiliya ivuga ngo kandi cyangwa nk'igicucu cy'ijoro. Haleluya. Umurongo rero wa 5 ariho twasomye, Bibiliya yatubwiye ngo ubajyana nk'isuri bameze nk'ibitotsi, bameze nk'ibitotsi bukeye bameze nk'ibyatsi bimera. Reka nkubwire, Uwiteka rero tugomba kumucira bugufi. Uwiteka niwe ufite imbaraga, niwe ufite gukomera. Imana nishimwe. Reka nkubwire, mu gitondo yavuze ngo ibigori birera, hanyuma byamara kwera bigakura, nimugoroba bigacibwa bikuma, kubera ko ari Imana igira neza. Mana yanjye, reka Data ukomeze kuduha gutohera muri wowe, ukomeze kuduha Data kukumva, ukomeze duhe kukwakira mu izina rya Yesu. Turasenze uyu munsi wo kuwa gatanu, aho turi bujye hose ubane natwe, abajya mu kazi ubane nabo, abagaruka ubane nabo mu izina rya Yesu. Turasengera Mwami Imana yanjye ibyo bakora, turasengera igitare gikomeye mu izina rya Yesu. Data igitare gikomeye, Data akazi kawe, abana bawe aho bajya mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, uca inzira tukubone, ukura ibyiringiro byacu, uri imbaraga zacu, uri amahoro yacu, uri agakiza kacu mu izina rya Yesu. Amen. Mugire igitondo cyiza, Imana ibagire neza, irabarinze, irababwiye ngo ni agakiza kawe, ije kugira neza. Uyu munsi wo kuwa gatanu Yesu akugirire neza. Dutangira wikendi, Uwiteka Imana iguhishe, iguhishe abakurwanya, iguhishe abakuhagurukiye mu izina rya Yesu. Amen.